Aya, dukomeza na match hano, ariko umutaramu witwa Shema akaba arengeje umupira hano. Mwibutsa ko iyi ari match irimo irahuza ikipe ya Nyamirama ndetse n'ikipe ya Nyagashanga, aho ikipe ya Nyamirama yagiye gusura ikipe ya Nyagashanga hano ku kibuga cya Nyagashanga. Reka turebe. Umusifuzi avuga ati umupira ni uwo kudegaja imbere ku ruhande rw'ikipe ya Nyamirama. Reka turebe. Kipa Emile adegaje imbere hano, umupira ufitwe na Shimiye, acomeka pasi hano kwa Mangwende. Reka turebe Mangwende ishoti, ariko umupira ujya hanze, umupira ukaba ugiye hanze, akaba ari uwo guterekwa imbere y'izamu ry'ikipe ya Nyagashanga. Reka turebe. Reka turebe abasore b'ikipe ya Gashanga hano ku ruhande rw'ibumoso kwa Cedro. Cedro asunika baro, ariko Mofora w'umwaka. Reka turebe Mofor cross, ariko umuzamu w'ikipe ya Nyagashanga akaba afashe umupira neza cyane. Reka turebe, degaje imbere hano, gonga mwebaza asunika. Reka turebe Paul, reka turebe Paul bamusunika, amurusha imbaraga. Reka turebe Nyagashanga barazamutse, reka turebe, ariko uyu mutaramu witwa Shema akaba arengeje umupira, ikaba ari koroneri yo guterwa n'ikipe ya Nyagashanga. Reka turebe hano Dimobe azamuramo kora gonga n'umutwe, ariko akaba ataye umupira muremure. Reka turebe, biracyakomeye, ariko umuzamu akaba afashe umupira, umuzamu Emile akaba afashe umupira, degaje imbere hano mu kibuga hagati kwa Mushinzi, kwa Shimiye. Shimiye asunika pasi kwa Paul, Paul asunika pasi extérieur kwa Mangwende, sasa wenyine. Reka turebe igitego, ariko umuzamu akaba wumutanze hano. Reka turebe, umusifuzi avuga ati mwebwe mwari mwanaraririye, mwebwe ibyo bintu mubyihorere. Ese birarangira bite? Birarangira bite? Birarangira bite? Katurebe, biracyakomeye, ariko biracyakomeye. Katurebe hano kwa Mushinzi, ariko umupira urarenga, bikaba ari kona y'ikipe ya Nyamirama. Shema avuga ati reka azamuke ajya kwigaragaza hano. Reka turebe, Mushinzi azamura kona, umutwe, ariko umupira Mafora awushyira hanze, umupira awushyira hanze, wari uvuye kuri ruhande rw'ibumoso rw'ikipe ya Nyamirama kuri koroneri yatewe neza na Mushinzi, ariko umupira ukaba ujya hanze. Katurebe match ikomeza kwa Kaseri. Kaseri atanga pase nziza kwa Mangwende, Mangwende ariko gonga. Katurebe, Nyagashanga barazamutse sasa, pase hano nziza kwa Rukara, Rukara azamuka neza, kuraho neza cyane Mwebazi. Bien joué, bien joué, bien joué. Uwo bita Mwebazi akaba akuyeho umupira cyane hano. Abasore b'ikipe ya Nyagashanga barenze umupira, umusifuzi avuga ati ni uwo gutera imbere zabo. Kature kwa Shema, Shema degajeho neza cyane, rufatwa n'abasore ba Nyagashanga, gonga Shimiye, ariko katurebe hano Paul, Paul azamuka hagati mu kibuga, sunika pase kwa Eric, Eric agifite baro, sunika kwa hano kwa Mushinzi, ariko baramugonga. Akaba ari uku rero byifashe hano kuri iyi match. Ariko nyamuneka aho dukurikiye utarakanda subscribe, wayikanda ugakanda like kugira ngo tujye tubana mu zindi highlights zigiye zitandukanye. Turebe hano Nyagashanga bafite umupira, sunika pasi hano kwa Eric, Eric atera hano kwa Mushinzi. Katurebe, Mushinzi atanga kwa Mangwende, sasa iki ni igitego. Reka turebe, biracyakomeye, ariko bamurusha imbaraga uyu mutaramu witwa Mangwende, umupira akaba ari uwo guterekwa imbere y'izamu ry'ikipe ya Nyagashanga. Ni koroneri, ni koroneri. Reka turebe iyi koroneri uko biri bugende. Koroneri ikaba igiye guterwa na Mushinzi hano. Reka turebe, Shema yazamutse nk'ibisanzwe n'abandi bakinnyi. Reka turebe Mushinzi, Mushinzi zamuramo. Katurebe kuri ruhande, ariko iba ndende. Mofora agaruramo ishoti kwa Paul. Paul, katurebe gogo, ariko Nyagashanga bagarura. Reka turebe kwa Paul Shema, timing yo ku rwego rwo hejuru. Katurebe Cedro, umutaramu witwa Cedro. Cedro azamuka, Rukara, Rukara azamuka neza, ariko umutaramu witwa Moforo amubera ibamba hano, aravuga ati: "Urajya he wowe Rukara? Ibyo bintu byihorere." Katurebe Mwebaza akaba agiye kurengura umupira hano kwa Paul. Paul sunika ballon neza cyane kwa Shema, bamwita Shema, akina neza, baramumutwara. Katurebe, biracyakomeye, ariko Kagege akuraho ballon. Katurebe Kaseri, Kaseri sunika ballon kwa Mwebazi, Mwebazi ariko bamurusha imbaraga. Katurebe umutaramu witwa Cedro, Cedro arazamuka neza, cross, ariko byari bikomeye, ari gundagurana. Umusifuzi avuga ati: "Ibyo bintu mubyihorere, mwe mwakoreye amakosa." Uyu muzamu w'ikipe ya Nyamirama hano, mutereke umupira hasi. Katurebe umupira ukomeza cyane kwa Shema, kwa Shema ta kwa Mwebazi Moforo, ariko agiye guhereza umupira umutaramu witwa Mwebazi, umupira ujya hanze. Katurebe, match ikomeye, itoroshye n'aka na gato, match itoroshye n'aka na gato. Yes, ariko nkwibutsa ko utarakanda subscribe wayikanda hano kuri iyi channel kugira ngo tujye tubana mu makuru menshi agiye agezweho. Katurebe hano ku ruhande rw'ibumoso kwa Cedro, arengura ballon hano kwa Nshimiye. Nshimiye atanga passe kwa Mangwende, akiri igitego. Katurebe Mushinzi, ariko Mushinzi yaga gutanga umupira kwa Moforo, ukaba ufashwe n'umuzamu. Katurebe umupira urakomeje hano mu kibuga hagati kwa Mwebazi, shyiraho kwa Moforo, ariko Mwebazi akina nabi, umupira akaba awurengeje, ukaba ari uwo guterekwa imbere y'izamu ry'ikipe ya Nyagashanga. Mu by'ukuri ibintu bitoroshye n'aka na gato. Ese birarangira bite? Birarangira bite? Mu by'ukuri birarangira bite? Turi abasore b'ikipe ya Nyamirama bakomeza akina neza. Reka turebe. Reka turebe. Ibintu bitoroshye n'aka na gato. Ibintu bitoroshye hano kuri stade ya Nyamirama. Nyagashanga yakiriye ikipe ya Nyamirama hano. Katureba umupira, barawudegaja, ariko umupira ujya hanze. Umupira, reka turore kwande kwa abasore b'ikipe ya Nyagashanga bafite umupira. Abasore b'ikipe ya Nyagashanga bararengura konde riruka ku basore ba Nyamirama. Reka turore, ariko umupira ukaba wagiye hanze, ari uwo kurengurwa n'ikipe ya Nyagashanga. Reka turore, bararengura umupira hejuru yo bobo, biracyakomeye hano mu kibuga hagati. Katurore Cedro, Cedro barasunikana, ariko sifuzi arababwira ati: "Mukomeze mukine, nta cyabaye." Katurore shoti rikomeye cyane kwa nde, ariko umusifuzi arababwira ati: "Ikosa, ikosa, ikosa ry'ikipe ya Nyagashanga rikozwe." Barayipasa Nyamirama, ariko turore, baragundagurana, ibintu bitoroshye cyane habe na gato. Barazamuka abasore ba Nyagashanga, ariko turore, biracyakomeye hano, baracyawufite Nyagashogo, ariko umupira uragenda urarenga no kurengurwa n'ikipe ya Nyamirama. Katurore, ikipe ya Nyamirama ifata umupira kwande, baradegaja, ariko umupira ujya hanze no kurengurwa n'ikipe ya Nyagashanga. Reka turore, bararengura kwa nde? Abasore b'ikipe ya Nyagashanga barapose iki nicyo, ariko umupira wande barawudegaje imbere ku basore b'ikipe ya Nyagashanga. Arawufata, pasi ku basore b'ikipe ya Nyagashanga, barazamuka, ariko abasore b'ikipe ya Nyamirama barahagoboka. Katurore, ikipe ya Nyamirama iri imbere y'izamu rya Nyagashongo. Yo bobobo, umupira hariya uragenda urarenga, n'uwo kurengurwa n'ikipe ya Nyagashanga. Bararengura, katurore, baragundagurana ibintu bitoroshye hano habe na gato. Baradegaje imbere y'izamu rya Nyagashongo, ariko uyu muntu witwa Cedro ataboroheye habe na gato, ataboroheye habe na gato. Katurore, baradegaje, ariko Shema ukuraho. Katurore, baragundagurana na Cedro. Katurore, ibintu bitoroshye habe na gato. Baragucengura ku mbagara hano, no barahagusebereza. Katurore, ikipe ya Nyagashonga irazamuka, degaje, ariko goal! Abasore b'ikipe ya Nyagashanga bazamukana umupira, bashyiramo santire, santire ivamo igitego cy'umutwe. Uyu musore ashyira ku mutwe, agatsinda igitego cya mbere cy'ikipe ya Nyagashanga. Katurore uko biri bugende, niba katurore baragundagurana, katurore niba ikipe ya Nyamirama iri bwishyure. Reka turore, barawudegaje, iki nicyo, areka bawukuraho nk'uwo kurengura. Katurore, ikipe ya Nyagashanga hano ndeba basa nk'abatera amahane, ariko bararengura. Katurore, Nyagashongo, Nyagashongo, Nyagashongo. Yes, dukomeza hano, dukomeza ibintu bitorongera akara gato. Reka turebe kwa Shema Gonga n'uyu mutipe, ariko akaba amurusha imbaraga. Sunika baro, kature Momforo, tanga pase, ariko kature Mushinzi hano ka hari icyo ari bukore. Biracyakomeye gundagurana, ariko umusifuzi akaba avuga ati: "Mwebwe mwarengeje umupira." Abasore b'ikipe ya Nyagashanga barengura umupira hano kwa Paul hagati mu kibuga, asunika baro kwa Kaseri. Kaseri atanga pase, ashakisha Amaforo, ariko uyu mutaramu w'ikipe ya Nyagashanga amubera ibamba, akaba ari ukuntu rero byifashe. Ariko nyamuneka wamwibutsa ko utarakanda subscribe wayikanda. Katurebe hano kwa Kaseri. Kaseri atanga pasi kwa Paul. Katurebe Paul hindura mu cross, ashakisha Mushinzi. Katurebe ko hari icyo akora. Birakomeye, ariko katurebe uko bigenda. Mushinzi aracyacenga umwe, babiri, batatu, ariko umupira ukaba urenze. Mbibutsa ko ari uku byifashe, mbibutsa ko ari uku byifashe kabisa. Mu by'ukuri ibintu bitoroshye n'aka na gato. Katurebe umuzamu w'ikipe ya Nyagashanga adegaje umupira hano kwa Cedro, ariko Cedro gonga n'umutwe. Kaseri kuraho kwa Momforo, ariko baramutanga. Cedro sunika pasi hano, Nyagashanga batera imbere kwa Mwebazi, sunika, ariko aravuga: "Turajya he wowe Rukara?" Shema akuraho baro neza cyane, akuraho baro neza cyane. Yes, ikindi kintu twabibutsa ni uko iyi match yarangiye ikipe ya Nyagashanga ikubise ikipe ya Nyamirama ibitego 4 byose ku busa. Nubwo mu by'ukuri byari match ikomeye, ariko ikipe ya Nyagashanga yabashije kwitwara neza, itsinda ikipe ya Nyamirama ibitego 4-0. Akaba ari uko rero byarangiye. Akaba ari n'aha rero dusoreje hano uyu mukino. Ariko wowe utarakanda subscribe, wayikanda kugira ngo tujye tubana no mu zindi match. Kanda subscribe, ukande like, mukomeze mugire ibihe byiza. Imana ikomeze ibe mu ruhande rwanyu. Turabakunda mwese neza cyane.